Ni impamo, ndagukundaga pe. Koko? Bura isaha, haba ijoro n'amanywa, ndaraga ari wowe gusa ndi kubona imbere yanjye. Mane yanjye, nubwo Gusa wambujije amahwemo, wambujije mbese numvaga uziye ngutekereje, numvaga ntazanapfa, ni impamo. Akuri n'akabogari. Nkundaga izo minwa zawe rero, ukuntu useka. Oh, iyo nseko yawe unsekera, oh. Mbega ishinya! None uzi ko utangiye kuntera isoni? None ufite hano mu izosi. Neza. Ajyana cya bihogo bihotora amahembe mu ibahasha. Kuko umubona Ni impamo. byose koko. Gusa nyine nanjye ndabyishimiye. Oh, Utuntu uri urakoze. kumbwira. Nuko urakoze mbega, oh. Ariko nawe uracyakomeye, urakaje. Ndacyari umusore. Nuko ari ikibazo cy'igihe. Naho ubundi nanjye None se baby yo? Ko Ndi igitiyo. Baby yo. Ubwo bivuze iki? My sweetheart, ni urukundo rwanjye, ndagukunda. Nibwo busobanuro. Oh, urakoze. Urampumurira. Ayowe, oya, ni wowe umpumuriraga. Gusa nyine baby yo, nari mfite akabazo kankomereye. Akahe kabazo? Apana problem, mujya tukundanaga, ni cyahe kibazo? Gusa nyine mama nimugoroba yaraye akubise akaboko mu mavuta, arangije arashya, none ubu nta Ayi wowe! mafaranga yo kujya Kunutse? Kahiye. Nuko mutamujyanye ku bitaro? Kandi nta mafaranga mfite. Ayi wowe, ibyo rero simba mbizi rwose. Ntugahangayike, mpari nangahe murangarurira 4. Oya, 10,000. 10,000. Ego, kumenza yahiye n'inda. Yaye baby, umva, yahiye. None ikintu kibabaje se, amafaranga agura umuti banciye 30,000 ngo kugura umuti gusa, umuti. Noneho gato ko gusigaho. Iyi mugurisha umuvuza akire. Kwino mana, yahiye, umva se. Ariko ntaco, reka nago ngaguye. Nta kibazo. Angahe? Ni 20,000. Nta bundi, mba nshaka kukubona gusa udahangayitse. Gatatu, ane. Ntaco. Rwose we. Kuri nyine wumve ngo byari byampangayikishije. Oya, ibibazo ntibishire. Ndagukunda ni impamo. Aho uzagwa niho nzagwa, nzagusasira igituza nkorose akabevuro. Ayo. Reba ko nsigaye ngenda muri izi karitsiye. Izi Umva, ntafite amavuta ya baby hair, mana. Udafite? Birambangamira, amavuta ya baby hair. Amavuta gihera. Iya baby hair. Ibaze kubona umukobwa w'ikizingerezi nkanjye, uri kumbona Ayo we! Nambaye muri iyi karitsiye nta baby hair mfite, biba bibabaje. Ago mahera gaguraga ngahe? Amavuta chéri agura 15,000. Agura 15,000, noneho numbona na Reka nguhe 5, ubwo nawe urashakaga. Oya, 15, si ubwo 5. Ngafate 10. Oya, ngiraho 5, chéri. Ayiwe. Ubona ndinjirana gutya ukagira ngo ni ibintu gutya byizana. Ariko nande nabyibagijeho. Nshaka ngo uje ahorane ubwo bwiza rero, ubwo budasa, iyo nzobe idahanda sha. Sizere wundi niwe wanjye. Niwe wanjye. Ayowe. Ariko data we, kandi igireyo anda, umva se, ayo no. Mbese Fata anda rwose, anda, ntacyo uba utankoreye, umbashyikira rwose. Ntaho badahema. Buriya ibyishimo ntacyo umuntu Ntabwo uzigera ubaho nabi, mari, umva. Nkwemereye. Sago gaguye si ubwihorera. Ayiwe, ayiwe we! Chéri. Utumye nsinda. Avuta. Ibibazo byawe byose ufite nibikemuke, njye ndahora nkubona wishimye. Singa ayewe. Umva, tuza turabyina, nakubyinira urabona umuntu ari kubyina, umukobwa ari kukubyinira akakumansurira, akaza akakum Ego. Ariko nta rugingo ugira. Nkwishyuye byinshi, chéri. Nkwishyuye byinshi. Ahubwo se wari wabona iki? Ni ukuri nyine, umve ngo Nanjye rero Utubazo twose nari none mfite. kuzaguha icyo ushaka cyose. Sha, ni ukuri. Wamuvura muto buriya bazibera cya kigabo kitadusanga. Reka twigire imbere. Umva se. My husband! Nzanakugurira ibyo ushaka byose. Apfa rwose. Ayowe sha, nkunda ukuntu ugenda. Sure. Sha, narwaye, ni kubibona, nta mbaraga mfite. Mana, nurutse hose, ndushye, naniwe. Ayowe, ubu se indwara ntabwo igomba guhita ikira sha? Subiza ko ari wowe wenyine ngira. Wumve ngo muri Nanjye twe turi bamwe. nta n'undi muntu njya mbona mu maso yanjye, mbizi neza ko uhari. Ariko rero narembye, narwaye, man, umutwe, Ese urwara ute? umugongo. Urwara ute mpari? Basi wajya umbwira uti mfite gahunda yo kurwara kuwa gatatu. Ibaze nkaguha bitanu kurwara bya nta n'amafaranga yo kugura amata ufite. Amafaranga ariko oya, ntuzasabye amafaranga yo kugura amata ntabwo shaka. Akira, nizi ni litiro zingahe? Sha, umva, niba naramamajidiye, man, none ureba nakushutse, uri kubibona ndi kwishima nkavuvuka. Ayowe. Ni amavuta yo kwisiga nyifite. Bingahe aho Yarashize. ngaho? Umva, naravuvutse kandi amavuta agura 10,000. Yesu Kristo wanjye! 10? Umva, Si, ntabwo wabyumva. Aruzuye ubwo nyine urafatanya Oya. n'ariya. Nese kandi hano ndakuramo y'amata, chéri. Sha, Ah, chéri, ashure ukuntu w'ikibogari. No. Reba ukuntu ku Mana yanjye none None kumpa amafaranga reka byakunaniye. nkubwize ukuri. Buriya polisi iriya yaba nayigiraga inama ikazakora ipingu rihuye n'iryanjye kugira ngo umve urukundo ngukunda ku izina ry'Imana, noneho rikaza rikajya rifata gutya Uri kunyica, uri kunyica. Nkwishe he? Wagize. Nkwishe he? Reka ndikande we, reka ndikande we. Umva se, none se ndajya kwa muganga koko? Ntabwo urumva utagiye N'imvura kwa muganga? iraguye, ntabwo uri kubona ko imvura iguye koko? Ese Mana! n'imbaraga afite urumva utagerayo? Gute se? Naguterura rwose. Shyamba barira nawe. Umva Ndashaka nkubwire. gutega. Ibintu by'ingoma bakabikora ya bugufi serious kwa muganga. Umva mwana, ntuzi hehe sha? Banguka we, banguka. Ngwino nkwereke ibyo utigeze ubona, nkwereke inzozi utigeze urota. Ah, dore ni marayika murinzi. Ah, dore dore. Ih. Wowe ngwino urebe. Banguka ahubwo se umfashe shaka kumwakira, agiye kuza, agiye kuza. Eh. Eh? Banguka wa kintu nkungu, bageze hano utari wazi kuko wanga ngo umara iki, nshaka ngo tumfatikanye kumwakira mu marembo. Ih, ahubwo kera ko wari umuhanzi shabu, nta karimbo ufite mwa ko kwakira umushitsi w'imena? Eh. Wo vayo, vayo, banguka. Eh, ngo nkugabiye urukundo mwari rw'umutima, nyemerera nguhonge amagana. Warega ndi umuhigi kandi nzi kurasa, burya ndi n'umusare nzi kugasha. Iyo amazi ari menshi nkubita umuvumba, ngwino nzovu idahanda. Ahera we! Eh, waje. Eh, komera sha. Se urambwira ngo Komera mwana we. uririmbira akaririmbo kandi mbona numva nawe ukashoboye. Ko kera wabyinaga sinyora, nta karimbo sha? Wowe mfite indirimbo ya danger. Eh, imeze ite? We nahisemo. Ariko sha! Wanjye ni umukobwa mwiza wanyuze umutima. Wanyuze umutima, yarakunyuze. Ikindi kandi nzi ko witonda, gukunda igihe cyose kugeza igihe isi izashirira. Aho rero niyo mpamvu uzahurira inkoramutima yanjye, niyo mpamvu buriya natwe atari yagwengera twari dusangiye icoko, twarabuguzanyaga, ntigeze ntera cyangwa ntere sedoni, twajya ku mujogo umwe. Ih, oh sha, nibyo rero. Ese kurimo kumbwa ngo ni marayika murinzi? Njye mfite ihoho noneho. Umva, nawe se ufite umukunzi? Umva mbese. Umva, ni itara. Eh. Ni umuseke weya. Umva bikongonzo, bari hano, bari hano. Urumva harimo se? Nawe ufite umukunzi? Umva se, mfasha rero mwana we, atagira ngo banaga n'ikimuga hano. Reba ahantu uje guhenagurikira, uje gukina amabira hirya. Waza ejo bundi, waza ryari, utantera icugasi. Rero nkubwire, ndetse nkubwire, uyu mwana nubwo wenda uvuga ngo ni ikimuga, nta nubwo nuko babisiga babiha wa mugabo utazikoraho. Ehe, jya ugorora imvugo. Mvugo gute se? Uyu ni umuntu nk'abandi, afite uburenganzira bwe. Uyu si ngamubwira hagaraye gutya yemwe, turebe. Mbese ari foreign? Ari foreign ku buryo bamubwira ngo ntahagarare umusoro runaka? Rata tutaragurika, urigende genda. Wenda muha uburenganzira bwo gutembera nk'umwana, kandi ntabwo ari ikimuga. Ngo tembera nk'umwana ra? N'ufite ubumuga. Umva, n'ufite ubumuga ntabwo ari ikimuga. Ariko si muntu wagize. Naho ubundi rero Nawe wari ukumbwira nawe ufite umukunzi se? Nakubwiye ngo ni uko utazi umugabo. umugabo. B'abapfakazi wirirwaga mbyanga. Ndakubwiye ngo umukobwa dukundana, my honey sweet, ni murumuna wa Bikira Mariya. Ayo we, ayo dato, none ngo nkugabiye urukundo mwari rw'umutima, nyemerera ngo honge hamagana harega. Ndi umuhigi kandi nzi kurasa, burya ndi n'umusare nzi kugasha. Iyo amazi ari nkunzi nkubita umubu, ngwino bidahanda biganza bikabamariza, nzakwegukana. Oh, ihoho kucu. Kuririmba ntabwo nari nzi kuzi. Ayo wowe, ngo shanditse itaripfura rikishipuge tasaripurani yazataza kerikiri amusugeri banihi. Oh, Ibyo mbega. Byose urabizi. Ihoho. Ko mbaye Kucu. Kankurabera agatebe sha. Oh, ayo, uyu munsi urampa, uyu munsi urampa. Shubite. Nese ko mbona uri kundeba gutyo, ko mbona uri kundeba gutyo? Shushu, wambaye neza. Ndabisanga. Umva rero, nkukumbuye si twaraburiranye. Ntabwo nari nzi ko ugituye muri izi karitsiye, siko nari nzi ko wimutse. Ese ninde wakubwiye ko ndi? Umva, nanjye birantunguye. Ese shu, uyu muntu muraziranye? Muraziranye? Ntuzi? Uyu musaza? Nje kumuha akazi ko gucukura imisarane. Nese siko bambwiye ko wimutse, wongeye ugaruka ino gute? Bo hari ahantu nabonye etaje idafite ntuza amatuwarete, bubatse etaje idafite tuwarete, none ndavuga nti reka nze muhe akazi ko kugira ngo yicukure, niko kazi afite. Mana yanjye sha, birantunguye. Ahubwo nanjye birantunguye, uzi ko Mana yangize ngo murimo yanjye kunyina. Ni ukuri ndakubonye ndikanga ko ntabwo nari nzi ko ugituye inaha pe, ni Mbese ukuri. Muraziranye? Ah, nkabona gutyo, nkabona gutyo waca wagenda, nkabona aje agaruka. Aho mu bijerekani. N'ubu nari nciye kumushakira ikirakara ahantu nyine. Cyo goma. Hari Amajerekani. N'amasafuriya. Urakwipfishije ushaka kumurekura icyo bita umuzinga w'ingumi. Uyu biriya ntubyiteho, kuba yampobese nibyo uri kuvuga. Nese nyine urumva tuba tugomba kwita ku bakozi badukorera, uri kumva, kugira nyine akazi bagakora neza. Ubwo se mubwiye akazi akaba mu ibase yanjye nabi, ikongera ikagira ivu. Ubwo se iyo Ariko nyine, iyo base ushaka guhoma mwagira sibyo, nkaba nayigukorera ntuza nkakugurisha. Mbese kuri kumufata sha, ibyo si bivuze iki? Kuri kunsomera ibintu? Ibintu? Ndi kubwiye ngo nsomere ibintu. Uyu ni wa murumuna wa Bikira Mariya nakubwiraga. Murumuna wande? Wa Bikira Mariya. Aziba, ndakuriza umugore icyari. Oui. Ese uko nkurura ibiki? Ako se ndabona. Uyu simuziranye gute hehe kubyo wapfa kumwiyora kumusuhuza uti gutya? Sinavuye hano umusuhuje ra? Uracyamukaraba mu biki? Uzi ko wagira ngo ndimo kurota. Uri kurota ibiki ye? Iyi ngegera muziranye hehe? Ingegera. Rwa musarani rwanje ugomba kugucukura bugaca bwuzuye, kandi ugeze muri metero 1 nakubwiye metero 36, nzi ko iyanyu muzapfirayo. Urumva, uramenye rero utazaza uramvugisha amagambo menshi ugatuma ndeka no kuja ndakurangira ibiraka byo kujana ibisheke ku isoko. Ariko gucukurira toilette? Ni umukarani wanje. Nawe unyozaga ibirenge iyo ndi kumva na Warangije kuvumbura? mfite amafaranga. Mvumbura ibiki? Warangije kuvumbura? Ibiki? Ah, yego sha. Oh Zambi, oh Zambi, kucukuna kucukuda, oh. Karuvati. Eh? Uba wayambaye nabi. Oya, kana nayikuremo, nabuze nti nkwakire neza. Oh, katurebe. Eh? Kuniga. Ayewe, Uri bayihene nyine. Oya, ihene seke, mbaka nkwereke. Taha, uyu mukobwa umuziheke. Ahubwo ubwo uri nyagazi cyangwa urijegeje, uri buguma, uri iki? Chérie. None umukozi wawe kuteka umugajya koza gucukura toilette? Waje gucukura umusarani. Umukozi we. Ujya umanza ucukure ntuza akayobora urwina. Akosha wangegera akazi, reka nkubaze. Ngegera gute? Muri telefone yawe nanditseho shushu be. Wowe ndakuzi se ahubwo? Nyita hano nyita iki? Ngo None iki? ngo iki? None ngo njye mbaye Jewe umukozi wawe. ndakuzi ku buryo uvuga ngo muri Wanditseho telefone nde? yanjye. Shushu be. Rahira. Ntabyo, ntabwo muzi. Kandi njyewe yaranditseho baby yo, yanyise baby yo. Urumva nyine agenda tubadirisha. Nawe se muraziranye? Muziranye mu biki? Ntabwo. Mu ruhe rwego? Umva nkubwire, uretse nkwereke message yanyohereje ejo bundi. Ubwo arashaka Arimo kumbwira ngo, urumva, arimo kumbwira ngo Kukubwira ngo? Itonde. Uretse uyu mukobwa. Arimo kumbwira ngo nimwohereze amafaranga 2000, ngo mama we ngo yaguye mu ntuza, ngo amavuta yamutarukiye, ngo ajye kwivuza. Yego bikira, nanjye ico nico yakinyandikiye ejo bundi. Kwa Ngo nyina kangahe? ngo atarukiwe n'amavuta ari gukaranga, ngo nimba ari intoryi Intoryi. z'imbumbuzi nibyo. Intoryi. Nuko- Kandi yamubujije ngo, kandi yamubujije kuziteka. Rahira, uzi amafaranga namuhaye? 32,000. Uretse nkwereke n'indi. Nabwo bigeze ku mugoroba. Itonde. Iyi ngiyi yanyandikiye ambwira ngo muri korona bamufungiye muri stade, Ayiga data. mwohereza 10,000 by'amande bamuciye. Kubyemera, wasanga None se yagiye muri telefone okay, yawe. Ngiye kumuhamagara, ngiye guhamagara nimero ye, nititaba ndamenya ko tutaziranye. Umva, simanze Ese nkubwire. Telefone yanjye barayibye. Jeje bundi yarambwiye. Aha, telefone babi. Telefone yanjye barayibye, se wose wanyemeye. Itonde wanjye, turaho. Jeje bundi yarambwiye ngo ibyo ngibyo byameye by'amavuta nibyo yambwiye. Mwoheze 32,000, arambwira ngo nyina ngo babaye basubijeho ibere ryawe rihavuye, ngo amavuta garihunguye. None ngo ariko se ngo afite ikibazo, ngo se ngo aguye muri bordure, ngo yishwe nimba ari n'igare, shiraho ibindi 20,000. Si bukeye burakeye aravuga ngo Ndebera ino message, we yisome nawe, uruzi gusoma. Baby yo. Ehe, ifoto si ngiyi? Wamfasha ukambabarira, mama yongeye gupfa, yari yazutse nimugoroba yongeye gupfa. Ngo uyu ni mukuru wawe. Ngo mukuru wawe ngo baramufunze. Ngaho. None ngo Urarekera aho. Umva. Ngaho. Kano gasaza kihorere, nta n'ikintu ngiye mpangana. Ese icyo Ngo iki? Wese dupanga iki? Ngo iki wandayawe? Ndakuzi. Ukumbira umunyamanyanga gutya, ibyo yagukoraga nanjye nibyo yankoraga. Rata shu ya étage akajya gukora iriya toilette, uri kumva neza? Ngo iki? Umva se, wowe ujya ku isi irihe zina? Nje ndi baby yo. Njyewe ndi shushu be. Ako uru ruzingo urabona ngiye narwemerera. Uruzingo ni siko kandi ndavuze ngo Reba mpeze abagabo, amafaranga. reba Mpereza abagabo. amafaranga Shira ganjye. wanavuga, Mpeze amafaranga shira. ganjye. Ndavuga ngo mpeze amafaranga ganjye. Kunyihakana. Karindagire. Shuma nkabaye. Reba ubusabusa babaga bari kubunza sha, bakaturagira bakadushuka. None ibaze nawe, turimo gupfa ubusa ngo umukobwa Nanjye ngo ntegereje umuhinda, ngo ntegereje umuzungu, nshaka kuzabahiga mwese. Ubu wasanga avuye ahangaha, avuye ahandi nk'atandatu cyangwa ahangaha. Ni sikuru. Ariko ibyo ngibyo byose, ufite business mbi kandi igomba kugombera vuba. Sha, nimwe muzarama mw'iyi si mufite business ya original. Ikintu cyambabaje, umuriro warabuze iwanjye sha, muhereza amafaranga 6000. Ariko si rwa mugani rwa generoza ngo ko kitavagaho, none reka bikirire, ni twebwe bimbwa kwirwa turahonga guhongera ubwo busabusa. Reba iryo jisho sha. Umuntu agatuma twicana, eh? Agatuma twicana Ariko kandi uzi ibintu byanjye byose namutaka. Buretse nkwereke, ngwino nkano nkubwire. Umva rero, ibyo ntabwo mpfaga guhomba gutya bujebuje. Namutakajeho 700,000. Naba nawe. Mpeba mpeba, ntanga ntanga ntanga, ngo nyina, ngo se, ngo imiryango, ngo iki, ngo inzara, ngo mu nkono mubigenza bite? Ubu si ishyamba nagurishije. Tumufate tumutandurire mu inzu, tumupompe bihwane. Icyarimwe. Eh? Icyarimwe si ikibazo, ni iki? Arega izi ni inda zakutse. Ariko nibyo. Eh? Gahunda ihari, weho ikintu kirahaba, uramfasha amaguru manza. Ninjye ubanza. Urabanza si gute? Ninjye watakaje. Nyine bakamara. Ninjye watakaje. Watakaje byinshi, ni wese wowe wamutumiye. Umva nkubwire. Mbese ujya kumupombera mu nzu yawe? Nta kibazo. Ni mu nzu yawe se? Nta kibazo, ariko twese tukuremo esheke icyarimwe. Esheke cyane ni kuko ntabwo yaducika. Vayo hano. Cyangwa wa muntu ni igini. Zikwiye indaya yabwigiye. Reka ngo upomberere, twaba tubaye abatinganyi.